aherekeza mama kuko ari we wari undwajije niwe muryango ngira avuye kumuherekeza azataka imisonga n'ubundi ntago ntuye kure yaho twagiriye ibyago nuko naje mu nzu ntoya mbashije kuba babashije kuba banyishyurira nuko ubwo ngubwo umugabo ataka imisonga ibimisonga indi kagenda ibyimba umuntu ayireba arangije umugabo bukeye bwakeye indi igeze nkaha aba bamujyanye kwa muganga abana harakana wenda uyu muntu ari buze kukabaza karibu bikubwire niko kamwambitse amasogisi kiga mu wa mbere atabasha kunama turamufungira umukandara ariko ubwo ngiye nari ndyamye nyine nanjye meze nabi ageze kwa muganga ahita aturika n'umurenge birawuhangayika bagomba gukurikirana bajya kureba impamvu umuntu agomba guturika yari ari kumwe n'abantu mu mugoroba birabacanga. Nshuti bakunze urugendo TV muri mu bice bitandukanye ndabasohoje cyane abantu badukurikiye bari mu Rwanda abadukurikiye bari muri diaspora mwese nshuti z'urugendo TV Imana ikomeze kubaha umugisha kandi bashyigikire mu byo muri gukora byose nitwa Samugakire ndi kumwe na Jerry kuri kamera z'urugendo TV dukomeza urugendo rwacu uyu munsi turi mu mujyi wa Kigali aho twasuye umubyeyi muri kureba kuri screen za telefone zanyu cyangwa se za mashine zanyu niwe tugiye kuganira afite uzima utamworoheye utameze neza abayemo ariko nanone akizera ko Imana ishobora byose igihe cyo gutabarwa n'ikigeranye nazatabarwa amazina ninde Yesu ashima twa Mukabandora Jeannette tuyehe twibwire neza nyine tubwirire Mukabandora Jeannette mvuka mu murenge wa Jari ariko nashakiye muri Gisozi mu mudugudu wa Gasharu akagari ka Ruhango umurenge wa Gisozi ubwo rero naje kugira ibibazo nza kubaho ndakena ariko umugabo aza kubura akazi tubaho nabi mbaho mfunguza mfungurirwa n'abantu bose ubwo uretse gato dusubira inyuma urihuse cyane mu buhamya bwawe dusubiye inyuma gato ubuzima bwawe bw'uko wavutse aho wakuriye no muri famiye yawe mbere y'uko ushaka ubuzima bwari bumeze bute ubuzima nta kuntu bwari bumeze n'ubundi nta kintu nari nifashije kuko nanashatse nishyingiye nshakana n'umugabo ambwira yuko nta muryango agira ni turabana aransaba turasezerana tumaje gusezerana turabana nyine ubwo rero tugiranye abana bangahe batanu mu bana batanu ntago nari nzi yuko yari afite urundi rugo urupfu rwe nirwo rwatweretse ko afite urugo ariko akaba yarambwiye ko nta muryango tujya gukora ubukwe ndavuga nti nta n'umuntu w'iwanyu wahaboneka ngo aze anahira ubukwe nkodesha n'imyenda mvuga nti hari ndakodesha amoko abiri abazanyambarira n'abazambarira umuryango w'umugabo ubwo igihe kigeze dutegereza umuryango w'umugabo turawubura tumajije kuwubura ndavuga nti nta kundi nyine yakubwiraga ko uvuka he avuka Igisenyi muri Rubavu dore biri kuri aka karangamuntu twamusanganye nuko ubwo ngubwo ndangije rero ndavuga nti nta kundi ubwo nzabana n'umuntu utagira umuryango bibaho kuko ni impfubyi nyinshi zarasigaye kandi zikabaho ubwo turabanye yahoze ari inkera gutabara nyine akuriye irondo ry'umwuga nyuma baza kumufunga bamufunze ahita bivamo abivuyemo agerageza kuba yakora igikomisiyoneri kiranga nyuma yaho rero nibwo naje kubyara umwana wa gatanu mfite maje kumutwita ndarwaramera nabi cyane ariko akenshi byari inzara n'ubukene maje kubyara mpita ndwara cyane njya kwa muganga barambwira batufite diabete y'isukari nkeya bansanga mfite 20% abaganga baravuga ati ibyo ugerageza urya ibisheke n'isukari nkajya ndigata nk'akarobo k'isukari mu munsi nibura ndare nkarangije ndagenda ngire nagize ibiro 30 mfite hariya ifoto y'ukuntu nanganaga nahise nifotoza ndavuga nti Imana nimbona nkuye aha hantu nzagushima nerekana igitangaza wakoze ubundi njya mbuma umumama munini cyane ndi bubibereke
noneho ubwo ngubwo umugabo abafashwe mvuye mu bitaro navuye mu bitaro nk'uyu munsi mama aramuherekeza aherekeza mama kuko ari we warundwajije niwe muryango ngira avuye kumuherekeza azataka imisonga n'ubundi ntago ntuye kure yaho twagiriye ibyago nuko naje mu nzu ntoya mbashije kuba babashije kuba banyishyurira nuko ubwo ngubwo umugabo ataka imisonga indi kagenda ibyimba umuntu ayireba arangije umugabo bukeye bwakeye ndigeze nkaha aba bamujyanye kwa muganga abana harakana wenda uyu muntu ari buze kukabaza kari bubikubwire niko kamwambitse amasogisi kiga mu wa mbere atabasha kunama turamufungira umukandara ariko ubwo ngiye nari ndyamye nyine nanjye meze nabi ageze kwa muganga ahita aturika n'umurenge birawuhangayika bagomba gukurikirana bajya kureba impamvu umuntu agomba guturika yari ari kumwe n'abantu mu mugoroba birabacanga nanjye numva birandenze ngerageza n'uburyo najya kwiyahura kuko nanahetse umwana ngo ajye kwiyahura mbura imbaraga zinjyana mbura imbaraga ngarukira ku irembo kuko numvaga ibibazo mfite bindenze ndavuga se uwo mugabo kwapfuye ndabaho gute numva birandenze kuko itorero rya DPR Gasave baravuga bati uzajya agira ibiryo ajya ateka agabanyeho ashyira uriya mubyeyi kuko njya no kubyara njya kundi hari umumama wanzaniye ibyo kurya ngaburira igise cyajya kindeka kangaburira bavuga ngo ntabwo umwana nabasha kumubyara sinabona umwuka usunika umwana kubera inzara ubwo rero nkajya nsenga cyane nagiye mbeshwaho no gusenga kubera ko na niyi saha ntungwa n'abantu wenda hano ho ntibabizi abanyarwanda baravuze ngo agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoyemo ntago wajya kuganya buri wese ubundi umuntu atura agahinda uwo bagafatanyije ngatura abantu dusengana nibo baba bazi ibyanjye bakabona umuntu w'umusoraje hano afite mvirope ati nari nkuzaniye akawunga ubona umuntu w'umubyeyi araje ati nari nkuzaniye isabune umesera abana nuko nyine nuko byagenze ejo bundi rero abana bakirirwa barira bati twe ntago twagiye ku ishuri umuntu w'umumama aravuga ati aba bana nanjye Imana izabinyibukireho reka mbajyane bajye ku ishuri nuko abajya ati Imana nayo izareba ikindi ikora ubwo nuko bimereye ntago nafata uruhinja ngo mfate inzira ngo ngende njye gukora kandi abagiye kwiga bakeneye gutaha ngo barye ariko nanjye mbashije kubona nk'udufaranga nkakira n'izo nyanya mu nzu aho ndi nazicuruza n'ayo makara abana bakabaho cyangwa se nkaniyishyurira inzu n'ubu ndi muri priyave nsigaje iminsi ine yo kuyisohokamo ndi muri priyave y'inzu nuko tuyibana muri abana bangana nyine tumajije tugiye gukura umugabo muri moruge nibwo twasanzemo aka karanga muntu mureba ka kera mpita mbona ko yampishaga umuryango kubera yuko yasezeranye bwa kabiri yari afite urundi rugo rukuru niyo mpamvu yambwiraga ko nta muryango agira noneho numva ubu ni njyewe mama wabo ni njye nyirasenge ni njye se wabo nuko ni njye muryango wabo nta wundi bareba kuvuga ngo amazi kwitaba Imana nta nubwo wigeze unanamenya n'umuryango nta nubwo bigeze baza kumushyingura iminsi umunani dutegereje turimo gutanga itangazo turababura ntabwo twabonye ariko hari umuntu wiga muri Yerika twahuriye ahantu dusenga arambwira ngo azabimfashamo nimba afite ako karangamuntu azamfasha nimbanze kiri ubwenge ku gihembe nabona n'amafaranga y'amatike azamfasha njye gushaka umuryango wabo abana be kubura arambwira ati nta kintu bakumarira igisenyi atabagoye ntacyo bakumarira ugiye ubabwira ko yanapfuye atashobora kuba yaranataye umugore ataranamuhaga n'atanu yaramwanze ntiwajya kumutera imbabazi ngo hari icyo ukeneyeyo atariko nibura abana bakamenya ko bafite bene wabo ati nicyo nagufasha ubwo nuko bimeze nta nubwo nkibatekerezaho cyane umwana mufitanye umukuru afite imyaka ingahe afite 14 ari ku ishuri ari ku ishuri yigata rya baramusohora saa sita unagiye mu buyobozi baravuga bati nta wabuze umwana kwiga abana bagomba kwiga ntibibaho ariko kubera ko atishyuye yiga mu wa mbere muri nayini yigata rya nyine baramusohora saa sita hanyuma agasubiramo abandi abishyuye bamajije kurya ariko umwana yarambwiye ati mama nta kintu bintwaye umwana wanjye azi ubwenge umwana wanjye ntakaba atagize
anakunda umupira cyane kandi azi n'umupira ajya ambwira ati impano yanjye ndumva nzakina umupira ati rero mama ati byumbwira byose ati jye nsengera niba ugiye no gusenga nawe ajyaza tukararana dusenga ahantu mu butayu tukarara dusenga niyo ntagiye yajyayo abahano bo barabiza bose barabizi ko ajya arara mu ishyamba senga kambwira ati ngiye nkunda umupira kandi ndahuzi nise nabibwirwa n'icyo ati n'ubu mukecuru nyine nabyuze atariko niyo mpano yanjye kandi mama ati nzakumara gahinda kose wagize ubwo rero njya ngira ibyiringiro hamwe no gusenga nzi uko Uwiteka azantabara nta wasenze ukorwa n'isoni Imana yo mu ijuru izuko izabigenza kuba ngejeje n'ubu buhe nta muntu hano nari nabwira ngo ngureze igihumbi ngiye guhaha nta muntu nari nabwira ngo mpereza ibyo kurya nyorera ku kawunga ntawe barahari bose nta wavuga ko namugujije ibyo kurya ni Imana igenda ibikora kandi ntawe njya gufunguza Imana igenda ikoresha abantu ukwayo hano hano inunzu inganite ni chambrete n'agashamburete uyibanamo n'abana bangahe nibanamo n'abana bane uwa gatanu baramumfashije kubera yuko ntafite aho ahantu dukwirwa na matera mfite tugomba kuyitambika turyama amaguru ari hasi hanyuma twese tukabasha gukwirwaho nk'iyo ngiye kwambara uri bugeremo harebe ngomba cyangwa se koga nsohora abana nkabona ko ntanarangiza akaba ari bwo bagaruka mu nzu uri muri priyave yishyurwa ngahe yishyurwa ibihumbi makumyabiri ntabwo byoroshye wari uri kumbwira ku bijyanye n'aho usengera ADEPR hari uburyo yagifasha abakristu bayo muri ibi bihe bitoroshye twari mu n'ubu tukirimo nta kintu bagufashije nta kintu bigeze bamfasha nta n'urampamagara nta wigeze amfasha rwose mu gihe kingana iki iyo nakoraga umurimo w'ivugabutumwa ndibuze kubikwereka mu mafoto kuko nimutse nabanje kuba mu gatsata nimukayo icyo gihe nseze abashumba bansezeraho banyohereje inahanga bitewe n'akazi k'umugabo amafoto ndayafite mfite mikoro ndimo mbwiriza njye nakoraga umurimo w'Imana ariko byarangiye gutyo nyine mbona yuko uta Imana itahabaye nta wagutabara Imana itakurengeye nta muntu wakurengera ntabwo bazi ibibazo urimo se barabizi nkubwira ngo mushumba mukuru yaransuye na pasiteri umwungirije mushumba mukuru w'itorero yaransuye na pasiteri umwungirije nanagerageje kwirwanirira ndagenda ngi wacu naka cyangombwa cyafarije nza mu murenge wa Gisozi ngo ndebe yuko bandwanaho bakampa inzu hari uwari wambwiye ngo barimo gutanga amazu barambwira ngo barangije gutanga raporo y'uko nta wacitse ku icumu rya jenoside ugikemye biraguhendahenda cyangwa se ngo muganyire ibyanjye nzajya nzenguruka inkike karindwi bucece n'ingingo Imana n'iyizantabara n'ubundi mbayeho ku buzima bwanjye ni ukuvuga ngo n'ubu ntabwo muvuga uvugana nabo bandi abo bayobozi b'itorero nyine oya abayobozi b'itorero ntawo mpamagara pe kereka uwo mubyeyi nakubwiye nyine umfasha wankiriye abana mu ishuri wabohereje ku ishuri niho asengera ariko ntagaru nta buyobozi bw'itorero buransura gukora hari umudamu bita Donata mwarimu Donata yarampamagaye aravuga ati ndebye ukuntu nakurwanaho ampereza amafaranga arambwira ati ngaye ibihumbi cumi ama n'ibyo kurya bindi niwe wamfashije muri urwo ruhande ni mwarimu w'itorero ariko agutorero ryigeze rimfasha no muri corona abageze begera sura babwira cyangwa uti ariyo ngo utinya gusaba ntabwo ari ugutinya gusaba ubwo se wajya gusaba umuntu azi ko yaguherekeje mu gushyingura azi ko yagusuye wagize ibyago nyuma wabujya kumubwira icyo atazi aba baba babizi none se baransuye barahaguruka baraza bampostinga kuri telefoni nkumva umuntu arampamagaye ati nanjye nabibwiwe n'umuntu ubwo se naba njya kwirirwa njya kuvuga ngo ngiye kubafunguza kubera ko Imana idahari ntabwo nzafunguza hashize igihe kingana icy'umugabo wawe yitabye Imana hashize amezi atanu uburyo ubuzima bwari bumeze se wenda mbere n'ubundi wambwiye ko ubuzima bwari ubwo mu bukene ashakisha nyuma yuko apfuye hari uburyo wenda byabayeho bibi cyane
byabaye bibi cyane nyine none se ubwo urumva byabura kuba bibi cyane gute yubona twagiraga intebe nk'abana arazitanze kubera kubura ubushobozi no n'imibereho natanze intebe nagiraga televiziyo nagiraga mpuri byose ndabitanga tesaro y'intebe byose narabitanze ndi bubikoreke mu mafoto kuko nawe urabureba ubuzima uko bwari bumeze ubwo rero amajije gupfa nyine mpura n'ibibazo ariko Imana irambwira ngo ntuzagire undi ubwira usibye nge ubwo rero ndasenga gusa nkabona Imana ikoresheje nk'umuntu w'umusore ati kuva wagira ibyago sinigeze ngusura atari ko numvishe ngomba kugusura nk'umuntu wagize ibyago tene nageneye abana agasukari nkabona mpaye nka bitanu nkavuge nireka ngure ubugari nzangena ngure mituyu erimo na mamire nk'abana barya ubugari iminsi y'icumi ari igihe wenda Imana ikoresha abantu bagiye batandukanye ariko se umuntu akibaza ati nk'uwo muntu hakenewe iki cyane wenda reka tuvuge ugeze kumbwira ko uzi gukora uzi gucuruza ubonye umuntu ugufasha washobora gucuruza nk'iki yewe ikintu cyose numva nagikora naho se mpambura inababwiye ko abesikoro banyambuye banyambura telefoni nini ya taci nari mfite banyambura n'ibihumbi 310 nahamburaga imyenda mu gakinjiro na butike nayicuruza nigeze no kuranguza najyaga ngenda buriya mu bantu ba saa munani z'ijoro nk'ubu ntafite uruhinja najya ngenda saa munani z'ijoro agenda nkarangura hari uburyo urangura ku modoka nyabwo hariya kwa Mutangana naho simbikora ukarangura imifuka y'amashaza njye naranguraga amashaza n'imiteja bukajya gucya saa kumi n'imwe abakimironko baje aribwo babyutse bakaza bakakungura wehe ugahita witahira ugataha ukaryama kirirwa mu rugo abantu babikora hari n'abantu duturanye babikora ushobora no kwirirwa aho ngaho bakajya bagira ngo nta kazi ariko yawe wayabitse uko nyine nk'umufuka bakunguraho bibiri bitatu ko rero wafashe nk'imifuka itanu itandatu bufitemo amafaranga ngiye ntabwo nahinnye ukuboko gukora ndabizi kandi naranabigerageje nuko ariko byashimye ko bigomba kumera rimwe na rimwe hari igihe umuntu aba ari mu buzima nk'ubu ariko nanone afite isezerano ry'Imana ry'uko imbere hari ibyiza binatuma aguma ku murimo w'Imana cyane we bimeze bite ngewe Imana yansezeranije kuzantabara ni nacyo kitumye nicara mfite kwizera Imana yambwiye ko izantabara Imana yambwiye ko isangirira neza Imana yambwiye ko abana banjye baziga umva nzi ko tuzaca mu bikomere ariko tukazabirenga nubwo ntatabarwa ku giti cyanjye nzi ko hari umwana wanjye uzatabarwa akantabara nanjye ni ukuri niko kwizera mfite ndasenga nubaha Imana nkunda gusenga cyane ndi umunyamasengesho ubundi muri rusange kuko najyaga nyobora na groupe y'amasengesho hano hakurya hari umupapa w'umudiyakoni wari warampaye mu nzu iwe hanini najyaga nyobora icyumba cy'amasengesho kuwa gatanu ubwo rero ntabwo wabwira abantu kwizera ubundi kwizera kurarema hari igihe njya mubwira iyi nzu iki ni icyobo cya tuwarete umwana wanjye ntabona hakambakambira nkabona imvura iyiguye iminyorogoto yinjira mu nzu nkayisanga munsi y'agakeka aho turyamira nkabwira iyi nzu nkavuga ngo wanzuwe nubwo nkurimo kubwa ishuri ry'Uwiteka nkurimo kuko ndimo kwiga ibyo ngomba kubwira abandi bikabakomeza ariko ntabwo ari weho nandikiwe nzi ko nzagusohokamo Mordekayi yabaye ku marembo y'ibwami ariko isaha y'Imana igeze umwami yabuze ibitotsi kugira ngo atabarwe ajya mu gitabo cy'ubucurabwenge bituma abasha kubona akamaro Mordekayi yamariye umwami bituma atabarwa ubwo rero ava ku marembo nanjye mu gihe nkicaye ku marembo ntago nabyivovotera ahubwo ngomba kurindira isaha y'Imana yagera nkayavaho ntibishobora gutinda ukazava mu masezerano ntago nshobora kuyavamo namajije kubibona yuko aho data na mama batabaye Imana yarahabaye irandengera narengewe n'Imana na ubu abana banjye naravuze reka mbabwireho gato yaburiya gusenga ni byiza nabwiye Imana nti Imana abana banjye babuze umuryango numwe Imana babure na nyirasenge Imana irambwira ngo ngewe ninjye utanga famiye gushobora kubagira ntibagire icyo bakumarira ngo ariko nzaguhera abana nyirasenge ariko ni ukuri uwo muntu yarabishyuriye
abishyurira ishuri buryo umuntu atanga ibihumbi 80 abana bakajya ku ishuri. Nukuri Imana yampaye nyirasenge w'abana uwo mubyeyi Imana irambwira iti nguyu abishyuriye amashuri. Ubwo rero kwizera kurarema, hari igihe njya mfata amasafuriya nkayoza nkavuga ngo mwa masafuriya mwe ndumva nshaka kavanye, najya kumva nkumva niciriyeho gutya, wenda ngiye nko kwisengera. Dufite ubutayu duturanye nabwo bita ishiru, nigiriye gusenga umuntu akambwira ati yewe ati nacuruje ibirayi, ariko ati harimo dutoya nakuyeho, ati reka twijyanire ujye kuduteka. Imvange nasabye Imana ikabirabonetse. Icyo njye ngishimira Imana yuko Imana irashoboye. Imana irashoboye cyane. Nta kindi kintu nakwifuriza umuntu wese, namubwira ngo buri wese nutarakizwa nutaraba imbere y'Imana nashaka imbere y'Imana. Ushobora gutunga ibintu bikagucika ubireba, ariko ubugingo nicyo kintu cya mbere. Nzi neza yuko nubwo ntatabarwa mu isi, ariko Imana izampa iherezo ryiza. Ni ukuri. Yego. Nuko bimeze rero nshuti bakunze kuri Radio TV muri mu bice bitandukanye, ngo ni guhamya cyangwa se ubuzima butoroheye mama wacu cyangwa se umuvandimwe wacu cyangwa se mushiki wacu cyangwa se mukuru wacu. Ubwo nuko bimeze, ushaka umutima wawe ushobora kugukomanga ukumva hari icyo wamufasha, cyangwa se ukumva nawe mu byo Imana yaguhaye hari ishimwe watanga ukabimukorera ukamuhindura ubuzima gito waba ufite cyose cyamufasha bitewe n'uburyo ubuzima arimo ntago bumworoheye cyane. Ndabashimiye rero abantu bose barebye iki kiganiro cyangwa se abantu muzagira umutima wo kuba mwafasha uyu mubyeyi. Imana izabaha umugisha cyane. Nayo ndagushimiye mu kwihangana no kuguma ku Mana. Nanone kugira ngo iki kiganiro tugisoze neza, tureka tugisoreshe isengesho dusengera abantu bose bamaze kucyumva. Nimugere mu nzu murebe ahantu mba mubone no kuvuga Imana. Turabifatanya nta kibazo. Yego. Mana data wa twese, turagushimye turaguhimbaje, tugushimiye gukomera kwawe kwiza. Uri umukozi w'umuhanga, urera urakiranuka, urarufa na Omega itangiriro n'iherezo, ntawakubanjije nta n'uzaguheruka. Tugushimiye yuko waturinze, warinze bene data, mwami Imana yacu, aba bashyitsi badusuye basabiye umugisha wo kuzakubona. Ibyo mu isi bijya birangira, ariko ubugingo ntago bujya burangira, mbasabiye iherezo ryiza. Ngaho rero nyakubahwa Imana, turangije kuganira. Mwami Imana, ibi biganiro aba ari we ubiherekeza, kuko uri umukozi w'umuhanga. Kandi Uwiteka Nyiringabo, ibi bintu byambayeho hari abafite ibibazo ndetse bindenze cyangwa se bitarenze bitangana n'ibyanjye, bibi byo kubakomeza kugira ngo nabo bamenye yuko hari Imana itabara kandi beshaho umuntu mu bikomeye. Imana igiturinda abategereje Uwiteka, Imana igibana nabo. Urakoze rero Mana nziza, nibataho utahane nabo ubaherekeze. Mwatwe dusigarane natwe, dutandukane kubw'umubiri ariko kubw'umwuka tugumane. Byambaje nizeye izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen.